turasuje kandi tubaha ikaze mwese bakurikiye ibiganiro byacu uyu mugoroba tukaba tubaha ikaze kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko kugira ngo tuganire ku bibazo nyabyo byugarije abanyarwanda. Iyo tuvuga tuti tuganire ku bibazo nyabyo byugarije abanyarwanda si uko hari ibitari ibibazo ahubwo tuba tugira ngo mu gihe abantu baganira ku tuntu n'utundi ibifashe n'ibidafashije iyo tuvuze ngo tuganire ku bibazo nyabyo byugarije abanyarwanda n'iki gituma abanyarwanda baba mu bukene n'iki gituma rimwe na rimwe imiyoborere ibamo ikibazo n'ikaba bigize ubundi ntiyo myiza n'iki gituma iterambere ryabo ndetse n'uburenganzira bwa muntu buzamo ibibazo rimwe na rimwe. Ibyo ni ibibazo by'ingenzi bikomeye bimwe muri byinshi bishobora kuba byugarije abanyarwanda. Muri uyu mugoroba turi kumwe n'umunyarwandakazi n'umunyapolitike akaba ari perezida w'ishyaka rya reformance ni madamu Victoire Ingabire Umuhoza. Muraho neza. Muraho neza. Nawe mwese mudukurikiye ubu ni uruganiriro ntabwo twihariye ijambo ni uruganiriro aragira ibyo ababwira kandi mu bantu batanga ibitekerezo byaba ibitekerezo byanditse cyangwa se ibitekerezo muri bitanga mu majwi n'amashusho biraterwa n'uko iyi tekiniki mudukundiye. Ijambo ni ryawe madamu Victoire. Murakoze ndabashimiye ko mwateguye uruganiriro. Ntabwo ibyo tugiye kuganira nuko ndi umuhanga cyangwa ufite ubumenyi burenze ubwami mwese mureba muri iki kiganiro ariko nko kumaze kuvuga neza n'uruganiriro no kugira ngo twungurane ibitekerezo turebe ese ubukene dufite mu gihugu cyacu twaburanyiza gute ese twavuga gute imiyoborere myiza mu gihugu cyacu ese uburenganzira bwa muntu bwakubahirizwa gute mu gihugu cyacu ni ingingo mu by'ukuri abantu bakunze kugarukaho bashaka abantu baganiraho niyo mpamvu muri aka kanya twabiganiraho. Nahera ku kibazo kijyanye n'ubukene. Ikibazo kijyanye n'ubukene ntekereza ko ni ikibazo muri iyi minsi abantu bose barimo bibaza. Hari raporo yasohowe na banki y'isi muri uku kwezi. Iyo raporo ivuga ku bijyanye n'uko hajya twateza imbere ibijyanye na inovasiyo ndetse n'ibijyanye no kubona akazi mu bihugu byacu. Muri iyo raporo rero nasomyemo ikintu cyanteye impungenge. Ikintu cyanteye impungenge ni uko nasanzemo mu Rwanda mudukeneye abacungamutungo nibura 500,000 muri sekita repubulike. N'abacungamutungo 2,325 muri sekiteri ya finanse. Ngo ariko abo bacungamari ntabo dufite njye numvishije ibyo bishobora kubyumva ko ntabo dufite mu gihugu se ntabo dufite mu gihugu bafite reva ikenewe ku rwego mpuzamahanga ni ukuvuga bashobora kuvuga bati aba ngaba ni abacungamari bafite ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga ku buryo byaterambere dushobora dusaba mu gihugu cyacu cyangwa abantu baze bainvestise mu gihugu cyacu ko bashobora kuza kuinvestisa. Abo bantu mu gihugu cyacu muri se u Rwanda ubwarwo turi bakeneye abo bantu 500,000 ntabwo dufite noneho niba narigenda ifunguye mu karere ni ukuvuga ko nta nubwo dushobora kubona abo bantu abantu bo gushyira ku isoko mpuzamahanga. Ikintu cyantangaje ni uko yaba dufite iniverisite isohora buri munsi abantu bize iby'icungamutungo nyinshi sisa ariko ubu dufite abantu ubwo muri abo bantu mbaze guteranya bageze ku 76% nibo bonyine dufite mu gihugu cyacu nyamara kaminuza zacu zitanga buri mwaka diplome abarangije kuzigamo ariko ugasanga banki y'isi irimo iratubwira ngo abantu dufite ntibakeya abantu bamwe dufite nta bumenyi bafite tukumva ko ni ikibazo dufite gikomeye mu gihugu cyacu. Hari ikibazo cy'uko isoko ryo mu Rwanda nuko rero tudashobora kubihaza ni raporo ya banki mondiyale. Ubu rero uyu munsi ikintu kigaragara nuko niba tuvuga ngo dufite ikibazo cy'ubukene ni gute twarwanya ubukene kandi dufite tudashobora guhaza n'isoko ryacu ryo mu Rwanda ku bantu nibura bafite tudashobora guhaza nibura isoko ryacu kuri abo bantu bafite iby'ubukene. Uvuze batandukujana ntabwo badukurikira bisobanuye neza. Doko 6% ni abantu bonyine bafite ubumenyi bwo ku rwego
mpuzamahanga abantu bizi bitakomeje ni domaine yo gusa twafashe urumva rero ni ikibazo dufite ni ukuvuga ko dufite akazi kadafite abagakora kuko nta bumenyi dufite kandi dufite urubyiruko rufite diplome nta bumenyi ndifuza rwose ko twareba uburyo twaganira kuri iki kibazo kimeze nka kimwe abana bakunda kubazanya ngo inkoko ni iki habanje iki abantu bavuga ngo bafite diplome nta kazi kuko dufite akazi nta bantu bo kubakora kuko dufite ubumenyi ntavuga ndetse twasohoka dute mu bukene igihe dufite ikibazo nk'icyo maze gutanga urugero ibihugu byose byateye imbere mu by'ukuri usanga bifite abaturage bize bagahabwa ubumenyi butuma bashobora kwibeshaho badategereje akazi ka leta none twe no mu bikorera benshi mu rubyiruko rwacu ntirwabonamo akazi kubera ko nta bumenyi bukenewe bufite reka nite ku yindi kumwe niba turimo kuvuga ku bukene ntabwo ngarukire ku bumenyi utarakomeza aho ngaho niba urubyiruko dufite rutabasha kubona akazi kubera ko abatanga akazi bavuga ko rudafite ubumenyi buhagije kandi barangije amashuri rukaba rutanabasha kubona akazi hanze ubwo ntibaba bitwa nk'aho batize kumva ko gusa dukeneye abantu ibihumbi birindwi b'abakonta igihugu rwanda gusa rwonye kuko imirimo ihari muri sekiteri pubulike na sekiteri ya finanse hari imirimo igeze ku bihumbi birindwi ibyo bihumbi birindwi tukaba dushobora gusa gutangamo gatandatu ku ijana nibo bonyine bafite ubwo bushobozi abandi bafite diporome nta bushobozi biteye ikibazo wenda nari natekereje ko ikintu twavuga ko ni ikijyanye n'abandi bari baza kubiganiraho kugira ngo batwereke ko tutaza kwiyongera ijambo cyane ikijyanye n'ubucuruzi informeri nabyo nasomye muri iyo raporo buriya bucuruzi buciriritse bwambukiranya imipaka tujya turwanya n'ibihugu by'abaturanyi iyo urebye iyo raporo usanga hagati y'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri n'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda ubwo bucuruzi bwarinjiza mu rwanda miliyoni ijana aha miliyoni ijana z'amanyarwanda no z'amadolari ubwo ni miliyari ijana miliyoni ijana z'amanyarwanda miliyari ijana z'amanyarwanda kuva tugereranyije rero ikibazo n'abaturanyi za miliyari zagabanutse zagabanutseho mirongo irindwi na gatanu ku ijana ugereranyije uko twinjiza nka miliyoni makumyabiri n'eshanu z'amadolari urumva rero ngaho tekereza ikigero cy'ubukene abakora ubwo bucuruzi bariho uyu munsi kuba ibicuruzwa bimwe byavaga mu bihugu duturanye bitakiboneka ku isoko ryo mu rwanda nabyo biri mu bituma ibiciro bizamuka ku isoko uyu munsi kugira ngo ni ikibazo uyu munsi kitari ibanga ibiciro ku isoko ryacu ni ikibazo gikomeye ugize uti kuba bitagaragara ku isoko bimwe na bimwe mu bicuruzwa bitacyumva ku isoko uyu ni ikibazo gikomeye yego ni ikibazo gikomeye ariko si yo ubicuruzwa tukamuturanye bitemewe kuza mu isoko ryo mu rwanda twe tutabyihagijeho wenda ngo twikwanga ku byacu bita agaciro ibyacu bidata agaciro se biteye kandi tujye n'ibindi uyu munsi ibirayi bigeze icyo ku mafaranga magana atandatu n'ubwa mbere ntabwo n'ikirayi muri uru rwanda ku mafaranga magana atandatu muri resitora ho abashaka bya bindi byiza ngo bya mbere ngo bacuruza bakata ari bibiri bibiri bajyana na shampo shete icyo bari kugira kuri magana inani ni ikibazo gikomeye cyane dufite ko ko ibyo bicuruzwa noneho ikintu nabonye hari inkuru igihe cyasohoye niba ari cyangwa ari ejo bundi igaragaza raporo ryatangajwe na nayego rw'urwego rusohora mu mahanga bavuga ngo bashyira ku isoko ibyo bajyana ku isoko bajyana muri nyakubahwa bashyira muri ibirayi n'ibijumba n'imyumbati noneho nareba agaciro n'amaguru ku isoko ryo mu rwanda nkuko mbese ibyo si ikindi kibazo kuba turimo dufata isoko ryacu tutarihagije no mu rwanda ntibihagije niyo mpamvu ibiciro birimo bizamuka mu gihe hari izindi mpamvu nyine za lisansi zirimo zizamuka ariko noneho turebe ko no kuba dufata isoko ryacu tutarihagije tugafata ibyagombaga guhaza isoko ryacu tugasagurira amasoko tukajya ku mirimo nayo bikagira isuku bikajyana hanze ibyo nabyo bibajijeho nasanze ari ikindi kintu gishobora gutera ikibazo mu mpuzamahanga gituma nyine ibiciro bizamuka ku isoko nacyo abayobozi b'igihugu cyacu bagombye gutekereza ko byageze n'ibiciro by'ibirayi byaguze magana arindwi ndetse ni ngombwa ko uyu munsi tujyana ibirayi hanze twabanje tugahaza isoko ryo mu rwanda ibiciro nibura ko yabera imwe mu cyemezo cyagabanyirira ibiciro by'ibirayi mu isoko ubundi bukene ngira ngo tugore ibyo tubwiye no muri ibyo by'ubucuruzi bwambukiranya imipaka na turebe nka mu minsi yashize ngira ngo dukoze n'ikiganiro cyane niba turimo kuvuga ubukene iyo umuntu asenyeka inzu ye adahabwa ingurane ikwiriye kandi inzu yari afite yari yarubatsemo za anexe
zamwinjiriza gikinyi no kuvuga inzu nyamukuru atuyemo n'izindi zo ku ruhande se sakuramo amafaranga akodesha akavuga ati amafaranga aha niho nzajya mbura bityo mbyanze njya mbura mbere bari z'abantu hanyuma umuntu akagenda bakamuha inzu nziza igezweho mu gihe ya gusanza ariko bikaba birangiye uwo muntu ntabwo afite ikindi kintu kizamwinjiriza ukibaza utese ejo cyangwa ejo bundi mbonye televiziyo y'u Rwanda yerekana amafoto bantuma babaho bantu kawunga naribaje ni se nyuma y'iyo kawunga umuntu azabaho ate uko inzu yamuhaga amahahiro yatumaga ashobora kubaho ntari gifite nta kintu afite umunsi kimwinjiriza niyo mpamvu nyuma mu kiganiro cyo kwa kwari ntarivuga ati byari bikwiye ko leta mbere y'uko inabimura inatekereza no kuvuga ngo mbese aba bantu bazabaho bate kuba rero ntacyo leta yamuhaye kirenga kuri ku gaciro k'amazu yabo ni ikibazo gikomeye abantu bazabaho bate ejo cyangwa ejo bundi igihe nyine yazakabuga babahaye zizaba zarabiye noneho ukibaze rero ese uwo muntu murumva azongera kwiyegeranya bigenze gute kugira ngo asohoke muri urwo bukene ariwe icyo cyo kigaragaza ko iyo umuntu ahawe kawunga ahawe ibishyimbo ahawe ibirayi ahawe iki ni ikimenyetso cy'uko aba atagishoboye ese tuvuga ko hari abantu bavuye mu cyiciro cyo kwishora akaba ari icyo batishoboye niko bimeze navuga ko donk iyo bagusenye donk ninjiramo n'ikintu bisaba leta ngo itekereze ko abayobozi b'igihugu cyacu iyo bakoze biriya bintu igihe turimo urabona ko kovide ikibazo cya kovide cyaraje gisubiza ikintu cy'umukene nko gukomeza kugenda gusa no gusubura mu rwanda rwacu bavuga ko ndetse na ya miliyoni yari akwiye mu bukene yavuga isubiye inyuma gatanu ku ijana basubiye mu bukene nuko ubukene bwariyongereye ariko hari ibikorwa leta itabanje kubisuzuma neza ugasanga hajemo icyo kibazo kuko nk'ubwo uwo muturage ntabwo arimo ajya imbere yasubiye mu bukene kuko niba leta irimo umugaburira kandi imbere yigaburira ese uyu munsi ukaba ukabumva ejo asaba ko kuko ni ikibazo gikomeye gifite ntabwo uwo muntu yagiye imbere ahubwo yasubiye inyuma ni ukuvuga ko ibyemezo leta ifata itabanje kubyigaho neza bitafatira ingamba nyazo biri mu bituma abaturage hari abaturage basubira inyuma kuko nka kiriya harimo abantu bazasubira harimo abagiye imbere harimo umuntu ufite inzu ya miliyoni ebyiri afite inzu ya miliyoni icumi n'ubwo kandi n'ubwo yari ahabonye ariko hari n'abafite inzu zifite agaciro karenze ko mwabwira ngo hari umugabo ugeze kwerekana niwo wabikoze niwo wari ufite igipangu kinini cyane urya mugabo ari mu ba mbere basenye yasenye rwose ntabe n'itafari igeretse kuri iri habaye umuharuro kandi urya mugabo yavugaga amafaranga yamwinjizaga muri leta none se muri uriya muntu kugira ngo azongere yisugane yiyubake urabona neza afite igikenewe kuko n'imyaka ageze mu kugira gusa nk'uko urumva rero hari ibyemezo ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwari gufata ariko baje gutegereza ngo ubwo ageze uyu muturage wacu ko yari ari kuri uru rwego n'iki twakora kugira ngo koko izi nyungu rusange zibeho ariko nawe tujye kumuhungabanya kugira ngo nawe akomeze aho yari ageze ariko adasubira icyo ni ikibazo kimwe gikomeye bavuze ku bijyanye no kuba abantu mu bucuruzi biri hasi birimo ikibazo bavuze ku bijyanye n'ubukene bugaragara hose ku bijyanye n'ubushobozi bukeya mu masomo abantu biga ntibabone akazi ku rwego mpuzamahanga kubera ko badakwifayinga uhereye kuri raporo yasohowe na banki y'isi ese tugarutse ku mashuri ku bifashe icyambere ngira ngo ubu ngende ashinzwe ubuyobozi bw'igihugu cyacu kiriya kintu rwose bwakoze nko kugabanya amafaranga y'ishuri n'andi mafaranga ibigo by'amashuri byagendaga bisaba ababyeyi ya hato na hato nubwo ariko bagabanyirije bakanakuraho n'ibyo byose ababyeyi bagendaga basabwa hirya no hino ababyeyi baracyafite umuzigo kubera cya kibazo cy'ubukene ndimo kugenda avuga ariko kovide yagiye itumye ibintu bisubira inyuma ariko hari n'ubukene nyine bugenda buza kubera iryo zamuka ry'ibiciro ndetse n'ibintu ku masoko byarazamutse ku buryo ubushobozi bw'ababyeyi uyu munsi kugira ngo bushobore kugura ibikoresho by'abana ntabwo urimo kugenda n'ibiciro biri ku masoko nubwo ni ikibazo gikomeye ku buryo uri gusanga hirya no hino barimo batakamba kugira ngo urebe ko abantu babafasha ntahari mu mudugudu wacu w'amajyambere ndagira ngo ushimire rwose abayobozi b'umudugudu wacu abandi bora neza rwose ndabibashima baragiye n'ikintu nashimye ko kujya kuvuga ngo inzego z'ibanze zitubere inzira umuyoboro wo guteza imbere igihugu cyacu nk'uko barebye bavuga bati mu mushinga w'umuryango bavuga ati dufite abana cumi na miliyoni bashobora kwiga dushaka uburyo twakusanya uburyo babishoboye bakandika uko abantu turakugeza kugira ngo abana bashobore kwiga
n'ahandi n'ahandi bikozwe gutyo byabageze kuko muri imisi buri mwaka rero ejo ngo uhamagara koti nyamuneka ese n'umwana ushikaye y'umwana nyamuneka se wampaye iki cy'umwana ndakunze kwiga no kumva nubwo leta yagize neza igafasha ikagabanya biriya biciro by'amashuri ariko ibikoresho biri hejuru nubwo ugerageze ku buyobozi n'ahandi ugerageza gushyiramo wenda nunganire mu bindi biciro bya esansi kugira ngo ibiciro bareho by'ibiciro bagumisha hasi ariko ibiciro ku isoko biragura abantu bose n'ikibazo gikomeye ese ku bintu bijyanye n'ibyoherezwa hanze n'urugero wabuze ubucuruzi hari dufitemo na yego tukagira abandi wavuze ko hari ibirayi bijya hanze kandi mu rwanda tutihagije iyo ugerageje kureba ku isoko mpuzamahanga ukabiguza no kubifasha mu rwanda usanga bihari igiciro ibiciro bireba ku isoko ugasanga birimo bizamuka ntabwo ari mu rwanda gusa ariko u rwanda navuga ko buri bihugu bw'icumi banki y'isi yagaragaje bifite inflation yo kuzamuka kw'ibiciro ku masoko biri hejuru cyane harimo za zimbabwe ndetse ariko kuva ni ikibazo gikomeye kuko u rwanda mu gihugu gisanzwe gikennye deja turi ku icumi mu bantu icumi ibihugu bya mbere icumi bifite inflation n'usanzwe bityo n'ubwo ako kandi ubucuruzi bw'igihugu cyacu buri hasi hari ibyo twohereza mu mahanga nko mubona muri nyarwanda ako kanya n'igihe nasomye ko hari uburyo twohereza ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi nayo bikaba mu byarazamutse cyane byiza rwose iyo byarazamutse nawe bivuga amafaranga menshi cyane ariko hari n'ikintu nibajije ngira ngo tuganire muri aka kanya nabonye ko ikawa kwanza isoko mpuzamahanga uyu munsi ikawa n'ikiro kiragura amadolari atanu n'ibice umunani ariko ugasanga umuhinzi mu rwanda ahabwa idolari rimwe n'igice naribaje ntese icyo kinyuranyo ko ari kinini biterwa n'iki ese nariyebe ntiyari kujya gusobanurira abahinzi impamvu y'icyo kinyuranyo noneho bakareba uburyo niba umuhinzi yahabwa abiri n'igice kuko tugomba kumva ko iyo umuhinzi ahawe amafaranga afatika ku byo yeze ntabwo buryo burimo ubushobozi kandi ubwo bushobozi bumuhaye niho burimo kuzamura ubukungu bw'igihugu amafaranga abiri n'igice nibwo ko hambere urasaba ko nibura wabona abiri n'igice hafi kimwe cya kabiri cyayo igihugu ku isoko mpuzamahanga nubwo icya kabiri kitarimo nibuka ko mu myaka yo hambere wasanga umuntu utunze ikawa yitwaga ufite ikawa nyinshi ku musozi yitwaga umukeka wa musozi ufite ibireti mu majyaruguru y'iyo za pihete ibireti bakavuga ati buriya rugo rufite ibireti rwose hariya kuki ubu ngubu abantu ba nubwo nabonye ikawa zidasa naho zidakiza abantu ku giti cyabo cyane cyane usanga zaba izo makoperative cyangwa iz'ibigo kuki iyo kawa umuntu afite ku giti cye nta muntu ukiri ku mukungu w'ikawa biracyari igihingwa ngenga wo kumwera ariko kuki ntabwo kigikungahaza ntabwo kigikungahaza abantu nyine n'iyo nari maze kuvuga mu kanya ko nayego yari ikwiye kureba uburyo yajya ikuza igiciro kiri ku isoko mpuzamahanga n'igiciro gihabwa umuhinzi kuko kera n'igihugu ntibuka kera n'igihugu cy'abatagaba kisize igihe kisize niko umuntu yavugaga ngo akoreshe ubukwe igihe kisize niko umuntu yavugaga ngo niba abantu bagabiraga kuko bagabiranaga inka ko bafata amafaranga akagurisha ikawa akagura inka akajya kugarura akamera imari y'abana abana bagakomeza ngo bukasiye ugasanga iyo kawa koko nawe umuhinzi uyifite imufitiye akamaro kuko hari icyo koko akuramo niyo mpamvu rero nsaba ko nayo yari kuri kureba uburyo yagishyira ku munzani igiciro kiri ku isoko mpuzamahanga ikajya igerageza kuzamurira n'umuhinzi kugira ngo nyine azamuke anumve n'iryo shema ryo kuba afite icyo gihingwa kandi ko afite icyakamaro wese tujye gusanga inzego zinyuranye zigenda zivuga ko kovide aracyari ikibazo ngo kovide niyo yazamije ibintu kovide niyo yatumye ubukene bwiyongera kovide niyo yatumye ibintu bikora ukwiye kubibona cyangwa arimo gukata oya nibyo koko iyo nibyo iyo urebye kovide usanga koko kovide yashubije ntambere ko kovide iza mu rwanda rwari rukeneye ariko uyu munsi byasubiye mu duke ubuyobozi bwari bwarashoboye kugenda bugabanya abantu baba mu buhinzi mbere ya kovide abantu bakaba mu buhinzi bagana indi mirimo bityo rero ugasanga ariko abantu bagiye gukora mu mahoteli urabona ni ahantu hose hashyizweho imbaraga nyinshi abantu babonamo akazi ari benshi ariko kuva kovide nyuma ya kovide kuva kovide yarangije nisomye n'iyo raporo ya bakinisi yasohoye muri kubwiriza baratubwira ko amahoteli munsi mu rwanda arakora ku rwego rwa 28% kw'ijana n'ibice cyane ibyo bivuze ngo ni kimwe cya kane cy'ubushobozi bwabo ni ukubivuze yuko
babantu bakoraga mu bari bari tena ku kazi ubi munsi ku kazi barakaretse uyu munsi leta irabagurira mu bahinzi ntacyo binjiza mu gihugu kuko tubiri mu gihugu mu Rwanda ntabwo bavuga ngo bashobora kugenera ku kwezi kuko hari ubuhinzi ushobora kumara ugasanga umuhinzi ashobora kumara ukwezi nk'ubwiye inoti ya bitanu ugasanga atayifite ikintu cyose ndetse ashobora kuba ashobora n'umufonksiyoneri hano mu Rwanda rero biracuritse umuntu umukozi arekarusha ubushobozi ubuhinzi ahandi ntabwo reka se n'ubishyira mu mibare kugira ngo abadukurikiye mbumve mu buryo buboroheye niba hoteli zikora ku gipimo cya 28% ni ukuvuga 1/4 cy'ubushobozi bwazo bisobanuye ko ni nk'aho ahari amahoteli ane atatu y'abafunze ari gukora ibitaro ibyo rero ugasanga birenda guhura na cya kibazo cy'amazu y'imiturirwa meza cyane ariko wakunda i Kigali ariko ugasanga kubona inzu ikorerwaho niba 1/3 nako 1/4 biragoye usanga zifite ibyumba 200 bikorerwamo 15 cyangwa 18 mbere rero kandi uwo mucuruzi wubatse iyo nzu yubatse ku mwenda yubatse ku mwenda none uyu munsi kugira ngo bimwe muri kimwe mu byemezo banki minisitiri y'u Rwanda yafashe banki nasiyonari banki y'u Rwanda yafashe kugira ngo ishobore kugabanya ibintu bya inflasiyo si ukuri ndetse n'igihe kugendera yongereye inyungu ku nyungu ku nguzanyo ni ukuvuga ko uwo muntu wubatse yanze ufite ibyumba 100 agiye gukodesha n'inyungu agomba kuzishyura banki uwo muntu rero ntabwo ari mazamu hanyuma arasurura abayobozi bacu dukeneye babitekereza ntugategereza ko nubwo u Rwanda rwa ko dukennye ariko turanakize kuko turiho turaturage bacu mu bukungu bwa mbere bw'igihugu ni abaturage b'igihugu nemeza ntashidikanya ko mu banyarwanda dufite abagize amahirwe bakaba bari hanze ntugategereze nzi ko tutabura abo bari abacungamari tubura mu gihugu muri abo banyarwanda dufite baba hanze bigunze bigari abanyarwanda bari hanze tuzajya tureba u Rwanda ariko turebe n'abari hanze niyo mfite ikibazo nzi ko harimo abakurikiye ikiganiro ese mwebwe abanyarwanda muri hanze nubwo dufite ikibazo cy'abacungamari ese mwiteguye kuza gutanga umuganda mu rwabo byanyu baza se bakabona akazi nibura urabimenya ko baje bakabona none se niba dufite icyuho kuko kariya 6% ku 70% n'abantu bageze nko muri 400 dufite icyuho cy'abantu 600 ku isoko ry'u Rwanda hari abantu 600 bakeneye abacungamari kandi ntabwo dufite kandi dufite abanyarwanda baba hanze bafite izo mpamyabushobozi ese biteguye kuza gutanga uwo muganda mu gihugu cyabo ese leta yo nyine icyo kibazo mu kazi cy'ikibazo leta yo yiteguye kurambura amakwika cyane mu bana b'igihugu bakaza bakaziba icyo cyuko dufite mu bice binyuranye by'ubuzima mu gihugu ukora abagize ku kibazo ntabuze icyo cyuko gucunga amari kwacu nasomye muri raporo ariko nk'umuganga nk'umuvuzi dukeneye abantu kandi twari abaganga dufite nzi mu gihugu cyane n'abadakeneye baba abaganga hanze bashobora kuza gutanga umuganga dukeneye abantu bafite ubwo bumenyi bushobora gusa gutanga ubumenyi muri za kaminuza z'igihugu cyacu tekereza ko hari hakwiye kureba uburyo imbaraga abanyagihugu dufite zakwiye gukusanyirizwa hamwe zubaka igihugu aha ndibaza hari igihe nenda kugarukira ba bantu bavuga ngo hari igihe akazi kagahabwa bagashoboye nubwo kagahabwa abakenewe ese ukenerwa sinzi abakeneye mu buryo kuko bashoboye hafi mu gihe tugenda dushoboye niba kagahabwa bagashoboye niba abo bafite izo diplome zikorifazi zigaragaza ko bashoboye kandi bizanasobanutse badahabwa akazi ubwo hanze byamworohera gufata uwo byaba ese barahari koko barahari bafite ubwo bushobozi bashobora ibyiza n'ibyago mu gihugu turafite ariko banki zimwe muratubwira ikintu kimwe ntabwo bafite karifikasiyo interinasiyonari ikenewe ku buryo wamuze ntibizi bikenewe ntibizi bikwiye ntibizi bikwiye bize kuri sabu sitandadi ariko ku buryo umushoramari araza mu kuko ni kimwe mu bibazo ni uko uyu munsi wenda tutabigiyemo byose kuko ntabwo twavamo byose ni kimwe mu bibazo byatumye tutagira abashoramari bo mu mahanga benshi nk'uko bahora bavuga baraza yaza agasanga nta mende y'aplikasiyo kuko agasanga ubumenyi bw'abantu bw'abagomba guha akazi buri hasi agasanga kujya kuzazana abo mu kindi gihugu bamuhenda agahitamo kutazana nyirigu izo shoramari rye yarazanye agasanga ntabwo arizanye kubera ko nyine dufite ikibazo cy'abo bantu bafite ubwo bumenyi niyo muri mpamvu uvuga ni ese abo bari hanze turafite abashomeri byo narimutse turafite abashomeri ariko banki y'isi irimo iratwereka abantu bayibara ahantu ariko ntabwo ubumenyi bafite bwuzuza icyuho cy'abakenewe ubusanzwe nta muntu
ukora business akongera kuba wahakarwa kuko abantu baracumba ariko nta wigira ni umwana w'umunyarwanda ese kuba nta wigira nta muntu ugomba kuba wahakarwa nta wigira muri business matakushobora ibihugu byateye imbere byose ugasanga bifite uko bibaniranye neza n'ibindi bihugu bikikije cyangwa se n'ibindi bikorana ubu rero bifashe iki nakivuze mu kanya ko bimerekanye miliyoni zinjijwaga ni na buriya bucuruzi buciriritse n'abantu bambuka ubuzikazagarutse ugasanga rero byari bikwiye gukorwa bazi uburyo ushobora kuba utekereza uburyo ububanyi n'amahanga mu bihugu duturanye byabafungura tukabona neza kujya kubwa bucuruzi buciriritse bwongere gusubira bwongere bukore abantu bwongere bakore ariko ntekereza ko ibyo bizakunda ariko ibihugu tubane neza ibihugu bikaba nyabagendwa ndetse ntekereza ko u rwanda ruba dufite ukuntu navuga turi umutima wa afurika ku buryo ubundi twakagombye kuba inzira nyabagendwa inyuzamo ibicuruzwa byinjira cyangwa biva mu bihugu duturanye hirya no hino ubundi kugira ngo tunyuze umubano mwiza n'ibindi bihugu twaba supply channel y'ibicuruzwa rwose muri afurika tubigenze neza ntekereza muri porogaramu politiki ziteye adarafuburiti nicyo ngicyo ni uko u rwanda ruba supply channel ko ruba isanganiro ry'ibicuruzwa biva hirya no hino kuko urebye mu gipimo cy'indege urebye mu gipimo cyo nubwo tuvuga ngo turi kure ariko mu gihe babitwanye neza n'ibihugu bishobora kuba bigira igice kiva mu gice kiza hano bishobora kuba rero turi umutima wa afurika ko turi mu mutima wa afurika turi ahantu heza hashobora gutuma twaba isanganiro ry'urujya n'uruza rw'ibicuruzwa bijya no hino mu gihugu ibyo ni urebye burundi kongo kuko urebye iyi kongo igice cy'uburasirazuba kiri kure cyane ya kinshasa nubwo inzira iboroheye ni ukuva mu mbasa bakagera hano hanyuma bakagera ku mpande ebyiri kwa inzira iboroheye ariko wabonye ko barimo baradukikiza bakora sentire wabonye barimo baradukikiza bakora sentire ngo dusigare turi twonyine turi nka aho niho natangiye kuvuga ko muri bizinesi umucuruzi ataba mpakarwa kuko niyo waba wikorera uvuga ngo ndikorera ngo ni bosi burya bosi wawe w'ibanze ni umukiriya wawe cyangwa se umukorana ese ni uko kuba mpakarwa ubundi mu isanganiro ry'imihanda bahita kafo u rwanda kuba kafo nicyo uvuze ngo bagenda bayikikiza bashaka imihanda ku ruhande ituma umugenzi atajya muri ya kafo icyo cyakizwa n'iki kugira ngo rube gusigara ruri rwonyine cyakizwa gusa no kugira ngo ububanyi bwiza n'amahanga n'ububanyi bwiza n'ibihugu duturanye tugomba gukora uko dushoboye twose ku buryo twubaka ububanyi bwiza n'ibihugu duturanye usanga turi igihugu bavuga mu kirangantego gito gitegereye inyanja ariko nyamara aho dutuye aho turi ari mu gice cyacu kiri twagombye gukora ku buryo dushobora kuba iyo kariforume iyo mihanda barimo nk'abakora sentire badukikiza bagira ngo baduce ku ruhande ubuganda barimo bakora inzira izagendekanira kongo ariko igatumika i burundi hanyuma tanzania igakorekanira i burundi kandi ibyo byose ntibyo byagombaga kunyura hano ni amafaranga y'izuba n'amakamyo asora agera ntabwo ukunze tugomba gukora kugeza ku isoko ryongera rikagaruka mu rwanda kuko muri iyi minsi ibyo byose ni inzira umuntu agomba gushaka kugira ngo ushyize umutima mu bukene muri bwa bukene twatangiriye ni inzira umuntu agomba gushaka ibintu byadufasha kuva mu bukene ese ko guhingira guhinga kwa turabarwanda niba nayembe ivuga iki twinjije miliyari iturutse ku ikawa gusa no kumva ko dushobora gutunga abanyarwanda guhinga ariko ikintu ngendekereza gikwiye gukorwa cya mbere ni uko mbere yo guhingira amasoko yo hanze tubanza tugahaza amasoko y'u rwanda ibyo binavuze mu kanya ibirayi bihingwa ntibihingwe bihita bishyirwa ku isoko rya santarafi n'uduce two uyu munsi dufite isoko muri santarafi umuntu asigaye ashaka amata y'inyange kiranaguraga bitanu byabaye bitandatu magana atanu bivuze amajwi ndabona ni igihe ushobora kwaka kuremera yose nkayibura nkagomba gushaka siriya nkagomba no kwa data watubwira ngo ntabaze ariko byageze umuti muti byageze iriya ntikunduraga yihute y'inyange ubu kuyibona ntitambara akabaza byageze bite hari isoko ryo hanze bakaba rwose bacuruza ni byiza bujya amasoko yo hanze abafasha kugira ariko nimudufashe ku buryo n'isoko ryo mu rwanda ribanza rikihaza dukomeza rero tugiye no kugera ku kibazo kijyanye bavuze
ubukene bwinshi buza mu buryo buhagije reka tujye ku mihore myiza. Imihore myiza ni kimwe mu bintu by'ingenzi kugira ngo byose bizime imbere. Nibyo koko imiyoborere myiza irakenewe mu gihugu cyacu kuko n'ubwo bukene kugira ngo dushobore kubuvaho ni uko nyine dushobora kuba dufite imiyoborere myiza. Mu miyoborere myiza harimo ibintu bibiri kugira ngo abaribyo twibandaho uyu munsi w'imiyoborere myiza ni igikongani ari kuzana gusobanuza ibintu. Ingingo ya mbere ni uruhare rw'uyoborwa mu bimukorerwa mu buryo buziguye cyangwa butaziguye. Uyoborwa agomba kubanza agomba kubaza abamuyobora icyo barimo gukora cyangwa akabagezaho igitekerezo cy'ibyifuza ko bamukorera. Ntabwo uyoborwa agomba gutinya umuyobora kugeza ubwo atinya ko yamubwira igitekerezo cye cyangwa kuba yamubwira icyo we yumva akeneye ko bamukorera. Hari igihe nk'abayoborwa ushobora gusanga rero cyangwa ubona ndimo muri iki kiganiro ugasanga bari kuba basanga bakavuga ati aha dutuye dukeneye umuhanda wo kugira ngo tubone ko tugeze umusaruro wacu ku isoko. Kuko nko bimwe mu bituma ibiciro ku masoko bizamuka ni uko bari badafite imihanda itunganye imeze neza. Noneho ugasanga rero arabaza ati twebwe dukeneye imihanda yacu ko imera neza dukeneye umuhanda imodoka zikandiraho nta kibazo banki y'isi impamvu dufite ibibazo by'ibicuruzwa ku isoko binahenda imihanda itameze neza usanga ibicuruzwa nk'ibintu bavuga ati kubera esanse ntabwo dusoma imodoka nzazamura ibiciro kugira ngo mbe nzi ko imodoka nyinshi zazamura zikunze abandi. Noneho umuturage yabivuga ugasanga abayobozi benshi bakunze kuvuga ngo abayoborwa barinda ku marangamutima niyo mpamvu tutagomba kumva ibyo bavuga ko tugomba kubatekereza. Ndagira ngo mbwire umuyobozi utekereza utyo ko ari umunyagitugu ni wowe umuyobozi gitugu kuko ubundi umuyobozi mwiza yagombye gutega amatwi akavuga ati uyu muturage ni umuyoborwa wawe antegereje nk'iki. Hari n'igihe uyoborwa adashobora kubona uko yibaje umuyobozi bigakorwa binyuze mu badepite kuko burya abadepite ni ijwi ry'umuturage ubundi nicyo bagereho kubariza umuturage kandi adashobora kwigenera akabikora. Ariko hari abo usanga bibaza mu Rwanda ese ngo abadepite ni ijwi ry'abaturage cyangwa ijwi ry'amashyaka y'abatutsi kuko n'abaturage batuye amasaka ntibabatuye abadepite bagatura amasaka amasaka turagenera abadepite ntituratangira guhabwa abadepite bigenga mu Rwanda. Ariko ndagira ngo bisobanuke neza uriya buryo bwo gutora abadepite ni amahitamo abantu bashobora gukora. Hari ubwo abantu bashobora gukora n'ahandi hose abadepite biyamamaza batanzwe n'amashyaka baturukaho bakiyamamaza ariko utanza uhawe amajwi menshi akaba ariwe dore bakagendera babaha imyanya kuko nubwo baturutse mu mashyaka ari nayo batanze ariko bakagenda babaha imyanya bakurikije uko abaturage babahaye amajwi ari menshi. Nubwo nta shyaka ariryo ridasinda gufata umwanya umudepite agahabwa n'amajwi y'abaturage bamutoye. Ariko ibyo birangiye nubwo byakozwe bityo umudepite abereyeho kuba ijwi rya rubanda niyo sindikazo no kujya mbere no gushyiraho amategeko ariko akaba n'ijisho rya rubanda ry'umuturage akaravuga ati ese uriya muturage ya mategeko twashyizeho buriya buyobozi burimo buramukorera icyo bugomba kumukorera nubwo niho agomba kuba ijwi rya rubanda. Ugasanga rero tugatambura ibyo nkeje ubundi paki imaze iminsi ikora paki rwose ikora akazi kandi ariko ikintu kibabaje ni ukubona ubona general office biriya biro by'umugenzi wa leta bikora akazi kabyo neza. Biriya biro by'umugenzi bikora akazi kabyo neza bakazana bakabihera biriya compensations no gutunga umutungo wakoreshwa rwose bakabikoresha neza. Ikibazo ni uko byamaze kuba umuhango byamaze kuba umuhango buri mwaka baraza bakavuga ntekereza ko nk'ejo bundi ari ikintu bavuze rwose bifatira amatangazo. Ejo bundi bavuze ukuntu abantu akarere ka bakoresheje umuhanda ni kilometero kimwe kigakoreshwa miliyari bareba mu kandi kari bavuga ngo ni ikibazo cy'imiterere noneho barabwira ati niba ikibazo cy'amakoro ko no muri burera buje ikibazo cy'ubutaka bumeze kimwe ariko nk'uko bakoresheje amafaranga abikiriza miliyoni 300 nko kuba miliyari noneho ibyo bitandukije umudepite yaravuze wari umuhanda wararimye kabisa nubwo nicyo gisubizo n'umuhanda wararimye kabisa nubwo nicyo cyabaye igisubizo. Ngatekereza iyaba uyoborwa uba wicaye muri uriya mwanya yagombaga kubiryoza bariya bayobozi. Igitangaje rero hariya haba hari umushinjacyaha haba hari umugenzacyaha wicaye muri iriya sare ntibabashe kwifotoza ntibabashe kugira ngo buzuze umubare w'intebe ntibanyumve nabi ariko se niba ari imbwa yicaye
ariko icyatsi kadashinzwe kugenza ibyaha ibyaha biri kugaragara n'ibyaha biri kugaragara ukirangira kuko wa mugani wawe witahiye nk'umuhango rero byamaze guhanga n'ikibazo gikomeye niho impamvu bikunze kuvuga ibi birimo gutumisha mu bukene byari bikwiriye ko umuntu wanyereje amafaranga cyangwa yakoresheje nabi agomba kuyagaruka mu isanduku ya leta ibi bintu rero bimaze kuba umuco mubi ni umuco tutagomba gukomeza kwibera tutagomba kwirinda mu gihugu cyacu ni umuco rwose ugomba gucika mu gihugu cyacu kuko ntabwo ushobora kuva mu bukene abantu bakoresha amafaranga nabi bakaza imbere ya pake umuhanga bikaranira gutyo gusa ko abantu umuhanda wari warahuriye kabisa ubona ko umuhanda utaribwa utaribwa abantu warahuriye kabisa bikarangira ku gihe ingingo ya kabiri ijyanye n'ubunyamwuga ko abantu bakaza kuyobora ntekereza ko ingingo ya kabiri ijyanye n'abayobozi abayobozi bacu bagomba kumenya ko babereye ko twe tuyobora akayobora agendeye ku itegeko akamenya gukoresha neza ububasha ahabwa n'itegeko ntarengere abizera bo ejo bundi ari kumwe n'ubushobozi kuri bari muri musanze umuyobozi yafashe umushumba aragati bariya baturage bahinze amasaka kandi ntabwo bagomba kumva amasaka shyiramo inka zawe inka z'umuntu aragenda aragira umuyobozi abwira umuturage ngo genda uragire mu myaka abaturage bahinze turimo dufite ikibazo cy'ubukene turimo dufite abantu barwaye bwaki hari n'ikibazo cy'ukwaza mu bibiri tugifite niyo uyobewe ko igikoma nibwo kera mu giturage bavuga badafite isukari bashyiragamo kuguma umwana nta mwana ushobora kurwara bwaki ari igikoma cyangwa se n'imbwebwe ntabwo ushobora kumva umuyobozi utinyuka kuvuga ngo mushumba iriya mirimo y'abaturage shyiramo inka uyu munsi nagiye numva abanyamakuru barimo bibaza ngo ese wa muyobozi wayoboye inka zikajya kurya imirimo y'abaturage hari icyemezo yafatiwe nta n'umwe uzi ko hari icyemezo yafatiwe abamuyobora sinzi ntako ibyo ni byo mwita gukoresha itegeko mu buryo bw'umurengera nuko ufite itegeko ni nk'ububasha bwo kurengera abaturage bawe ahubwo urikoresheje nabi kubera ko wumva uri umuyobozi nta muntu uzagukoraho nta muntu uzagukoraho ntekereza ko abaye umuyobozi yagombye guhora azirikana ko hari umunsi azava kuri iyo ntebe y'umuyobozi yicayeho akagaruka ku muyoborwa nk'abandi ntekereza ko umuyobozi wese agiye azirikana ko agashyira imbere inyungu z'igihugu akarangiza inshingano ze neza byadufasha gutera intambwe tuva mu bukene ndetse n'umunyarwanda akabaho nta kimukoma mu nkokora ugasanga twebwe abayobora tugomba gushyira ubwoba tukamenya ko bazaba tuyobora uko barangiza inshingano zabo kuko usanga ari bwo buryo bwiza bwafasha abatuyobora kutuyobora neza ni twebwe tuyobora tugomba kwanga akarengane niba umuyobozi agukorera akarengane wikwemere n'abandi bagufashe kwanga akarengane kuko dufite ingeso muri uru rwanda mugabo umuntu ayo akorewe akarengane nk'ako mpamvu ukareba yite kujya mu mikurire ku mpamvu ya ntitera ariko nubwo wanze kuvuga ngo ntiteranya ejo cyangwa ejo bundi nawe bizaba byakugeze niba urimo gusaba abanyarwanda kuba solideri mu kurwanya ikintu cyitwa akarengane nta muntu ugomba kwemera akarengane ako ariko kose nitwereke abayoborwa tuzafasha abayobozi bacu kutuyobora neza igihe tuzaba kwanga akarengane tuhagurira ibintu dukorera ntabwo ari byo igihe rero tutarumva ko dufite inshingano zo gushyira ku murongo abatuyobora ngo batuyobore hakurikijwe amategeko ntabwo tuzajya twubaka imiyoborere myiza mu gihugu cyacu ikibazo bizaba ari bariya bari ku buyobozi cyangwa aba ngaba ibyo bizakora mu mutwe wacu w'abanyarwanda kuvuga karame mwiriye cyangwa se ngo nabonye mu rwanda dufite ikibazo karame mwiriye nuko umuyobozi dusukure ngo tugomba gupfukamira kuvuga kubaha umuyobozi no kumubaza inshingano zo kugira ngo tuyobore neza ntabwo mvuga kumubaha hari abandi bantu njya mbona ugasanga bihanukiye batutse abayobozi batutse perezida wa repubulika batutse umuyobozi uyu nguyu kubera ko batibereye ibitekerezo bitari ntabwo ari byo ndimo kuvuga ibyo ngibyo ntabwo nta nubwo ntekereza kumbwira ikintu nk'uko atandukanye ntangira kumva ngo ifu ko tugerageza kubwira abayobozi bacu mu kinyabupfura tukareka kuba bakarinda umwigishya tukanga akarengane tukabwira umuyobozi wowe muyobozi ntabwo ibyo birimo gukora tubyemere birimo biratubangamira naho nitureka kuba bakarinda umwigishya tuzaba turimo dufasha kubaka imiyoborere myiza mu gihugu cyacu umuturage azareka kuba karinda umwigishya ate azareka kwanga akarengane ate kandi adafite
inzira y'umwemera kuko iyo adukije umutwe avuga ati ndabyanze yitwa kwigomeka yitwa guhangana n'inzego byitwa gushaka kuvura akabasi umuturage azajya hate atagozwe n'izo nkuta hari ikibazo cya mbere hari uburyo umunyarwanda uyoborwa agomba kubona umuyobozi we icyo kintu kigomba guhinduka mu miti kwegera abanyarwanda umuyobozi umunyarwanda uyoborwa kuva ku muyobozi ni umukozi we niwe ugomba gutinya umuyoborwa ntabwo ari umuyobozi ugomba gutinya umuyobozi umuyobozi icyo gihe umunyarwanda namenya kubwira umuyobora ati ibyo urimo nkorera si byo n'undi mugafatanyijwe n'undi mugafatanyijwe uwo muntu mukamuha akato w'umuyobozi icyo gihe nawe azakajya kuvuga ati mfite ikibazo duhera mu nzego z'ibanze nk'abo bari baturage bonesheje ese bigeze basanga umuyobozi usumbye ubwo ngo waboneshe washoye inka mu bwatsi bwabo mu mirima yabo ubabwira ati uyu muyobozi yadukoreye n'ibyangombwa nubwo be kwicara gusa ngo bareke kuko dufite ikibazo cyo kuvuga ngo byari biri gukorana n'iteraniro cyangwa byari biri kuvuga ngo bari buze kuvuga ngo ndetse ubwo se ari uwa umuyobozi washoye inka mu mirima y'abaturage ari n'abaturage ni nde wakoreye inzugo kubera ko atatari umuyobozi wigeze bamutora biragoye ko bamukuraho kuko mu rwanda rigatorwa bake hatorwa perezida wa repubulika hatorwa abunzi bikarangirira kuko namenye abavuga ngo hatorwa na njyanama ntabwo ari abaturage bavuga ngo duture kanaka niyo kandi bamutora si bo bamukuraho bajya kumva ngo yifate ngo yakuweho bakumva ngo yahinduwe ngo minisitiri utazi uri guhagaze kanaka urugero rw'abaturage bafite ubushobozi bwo gufata iya mbere ndabona rero abadukurikiye ari benshi bashaka gutanga ibitekerezo twagiye tubona ko ari ibyigeze biza ndetse turaza kubibutsa umurongo mutanga ibitekerezo ariko turaza turebe ku bitekerezo byaje mbere byatugezeho kugira ngo namwe tubahe ijambo ibitekerezo dufite ahangaha hakaba hari igitekerezo cyatanzwe n'uwitwa felicien aravuga ati imiyoborere myiza ntishoboka igihe abaturage batifitemo ababayobora ikindi abanyarwanda bajye bakomeza bige kujya impaka zubaka badatukana mbese mu bwubahane birinda kujya mu ntambara kuko nta nyungu kenshi iyo abategetsi bavuyeho hakoreshejwe intambara basubira mu bihe bavuye mu gitugu kandi intambara yangiza byinshi urakoze cyane felicien ku gitekerezo cyawe hari n'uvuga ati imiyoborere myiza ni demokarasi amatora aciye umucyo no kubaha itegeko nshinga no kubahiriza itegeko nshinga icyo ni igitekerezo kindi cyatugezeho twongere usome ibitekerezo byawe hari sms zagiye ziza izo sms ziravuga iki hari ababwiye ko mu ruganiriro turagira ngo tuganire twese tubahe ibitekerezo aba ngaba bari kuri ku murongo kuri live chat uyu yagize ati mumbarize harimo ibisa n'ibitutsi ntabwo turi bisome undi ati ikibazo gikomeye mu gushora imari ni iki uzi gukorera umufungo wawe ukugoye wawugeze mu rwanda ngo kugira ngo bizinesi yawe igende neza ugomba kubanza kurahira kubana neza fpr undi ati proposo positive crediting uyambeze imfaransa cyane cyane kinyarwanda undi ati abantu nk'amwe turabakeneye mu kubaka igihugu cyacu leta iyoboye n'ibize ubwenge ikwegere ubereke uko akazi gakorwa kongerezaho madamu victoire undi ati amahoro amahoro abaha n'uwiteka abongere kuramba uyu we ati kugira umubyeyi nk'uyu mu gihugu cy'u rwanda ni umugisha ku banyarwanda twese abari mu rwanda n'abahejejwe mu buhungiro ibi bitekerezo byagiye bitugeraho turebe na sms zindi ariko ni akanya gatoya tukajya dukomeza n'ikiganiro kuko dufite byinshi uyu munyapolitike uyu mubyeyi madamu victoire ingabire umuhoza akomeza kubagezaho tutarakira ibitekerezo umurongo wa telefone mushobora kwandikaho sms nawo turabageza mu kanya ariko tutarawubaha turagira ngo utubwire ko iyo ubuzima bwiza na demokarasi demokarasi abavuga ngo ntibaringa demokarasi ni igihugu kigira icyacyo ngo demokarasi ngo ni igikarisho ibyo barabihuza uti ubundi demokarasi ni imiterere y'uburyo ubuyobozi bubamo bw'abaturage ubuyobozi bw'abaturage bwemerera itsinda ry'abantu kuba aribo bonyine bagira ijambo ku buzima bw'igihugu demokarasi iha amahirwe angana
abanyagihugu ku buryo buri wese agira ijambo mu bikorwa. Ubundi ni yo demokarasi. Niyo mpamvu ntekereza ko nakoraga mu kanya gihe abayoborwa bagomba byanze bikunze kugira ijambo mu bibakorerwa. Abayoborwa bagomba kugira ijambo mu bibakorerwa ntibaharire ababayobora ngo bumve ko ari bo bonyine bagomba kuvuga. Ntekereza ko twese dushobora gufatanya tukubaka demokarasi mu gihugu cyacu. Demokarasi uyu munsi dufite mu gihugu cyacu twakora demokarasi isesuye. Yumvikanweho. Iyo demokarasi isesuye twumvikanweho kuri ndetse dushobora gukora rwose ari uko ariko buri munyarwanda wese nk'uko maze kuvuga ku kanya agize ijambo mu bikorwa. Amajwi ijwi rya buri utari ijwi na rimwe risubizwemo. Umuyobozi akumva ibyo bikorwa mu ntara ibyo umwanzi w'igihugu. Hari abayobozi bakunda gukandisha abantu n'umwanzi w'igihugu kugira ngo bamucecekeshe kutavuga ntabwo ari byo. Gerageza gutega amatwi mu byo tusubira mu byo. Gusa nk'icyo avuga ntabwo bavuga twese tuba dufite ibyo tugakinze dushobora kuba dufite wenda koko biyobye. Ntabwo kuba ku bitekerezo byagira ibyo kamara cyangwa ibyo nabyo kamara. Ariko n'ibyo ibyo bitekerezo binyuranye. Tubihuze tubikoremo imbaraga zatuvana mu bukene. Ntabwo dushobora kuva mu bukene uyu muturage wese ijwi rye ritumvishe. Abaturage badatanze ibitekerezo bavuga ati dukeneye ibi ngo ni umuyobozi kugira ngo ujyane n'imbaraga bukivamo. Ndagira ngo duhe ijambo n'abantu bateze amatwi mbere yuko tuvuga ingingo ya nyuma cyangwa se ngiye kuguha imirongo ya mirongo itatu itarenze ubwo ingingo ya nyuma y'uburenganzira bwa muntu ubundi duhe ijambo n'abantu bashaka kwinjira mu kiganiro bakakivugaho ariko umenyesha abateze amatwi baba bari mu Rwanda n'abari hanze badukurikiye ko mushobora gutanga ibitekerezo byanditse kuri SMS mukoresheje nimero 0708403303. Iyi ni nimero mushobora kohereza SMS yisubiremo ni 0708403303. Uri hanze urabyibuka ko wongeraho akamenyetso ko guteranya magana 50 ukabona gushyiraho imbere. Guteranya magana 50 784 008 303. Nibura mushobora kohereza SMS tukayibona tukayasomera ku burenganzira bwa muntu nabwo bujya bugarukaho kenshi u Rwanda rukavugwa ko ruri mu murongo utukura rutangugariza ruhonyora ubundi rwo rugasora ibyo by'urufungo turi aba mbere mu kubaha uburenganzira bwa muntu mu karere ndetse n'isi tujya kwifasha kohereza uburenganzira bwa muntu urebeye iki mbere ko tuba abari hanze ijambo mwihangane abadukurikiye turabona ko benshi bashaka kwinjira mirongo itandatu n'itatu turabakira hano mu Rwanda. Ndagira ngo mbivuge ikintu kimwe gusa uburenganzira bwa muntu iyo umuntu asomye umutwe wa kane abadukurikiye uyu munsi abanyeshuri baba batakoze amategeko muzasome umutwe wa kane ku itegeko nshinga ry'igihugu cyacu muzana umutwe ugaruka ku burenganzira bwa muntu. Muri uwo mutwe dusanga ingingo zinyuranye zivuga ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kubaho ntashobora kuvutswa ubuzima mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Umuntu ni umunyagitinyiro kandi bidahungabanywa. Uburenganzira bwo kureshya imbere y'amategeko, kurindwa ivangura, kubaha imibereho bwite y'umuntu n'iy'umuryango, uburenganzira bwo gutura nk'umuntu ashaka, uburenganzira bwo kugira umutungo wawe ntari umuntu w'umwungirije. Izo ngingo z'amategeko ziri muri uwo mutwe wa kane kugira ngo bazarusomere kugira ngo bajye bamenya n'uburyo bagomba kurinda uburenganzira bwabo. Kandi umuntu wese kuko kiba gisabwa kimwe mu by'ibanze bihungabanywa mu gutazwa. Leta ifite inshingano zo kumwubaha, kumurinda no kumurengera nk'uko byanditse mu itegeko nshinga. Ikibazo rero kandi bose dufite itegeko nshinga ryanditse rigenda risoma mu kandi kumana itegeko ryiza ko kuki abantu batariryubahiriza. Ubundi inzego zinyuranye za leta nizo zakagombye kureba niba ariya mahame dufite muri itegeko nshinga ajyanye no kubahiriza uburenganzira bwabo yubahirizwa uko bikwiye. Ariko hari abantu dufite muri iki gihugu baribata rwose bakabireba uko babyumva. Byagiye impungenge ejo bundi bicaye ikibazo cya Kangondo na Kibirabo kumva umuyobozi mu itangazamakuru atinyuka akavuga ngo iyo bibaye ngombwa itegeko ntabwo ritakurikiza. Ni ikintu cyari mu santere wabivuze mbere ko ushinzwe imyaka ibiri kandi ashinzwe kujya gute kubahiriza uburenganzira bwa ubusugire bw'amategeko. Itegeko ubundi ribereyeho gukurikizwa n'uwayobozi n'uvuga ari uyobora ari n'uyoborwa. Twese dufite inshingano yo kubaka itegeko nshinga. Muzarebe muri za ngingo navuze ngo kumvira abantu mu buzima bw'abandi. Muzarebe kuri za sosiyo mediya abanyarwanda rwose bakwiye gucika ku cyumba bwo kwirirwa dusenganya kuri za sosiyo mediya. Burya tuba twicaye nyine byari byo kuvuga ngo ubusugire bw'umuntu ntabwo ugomba gusebya undi muntu. Rero bishobora kuba itegeko nshinga usanga muri za sosiyo mediya ibyo twirirwa tuvugamo ugasanga bimwe mu gusebya undi kwa bimwe mu gutanga ibitekerezo
usanga ikintu gitwara twavuze ko ikintu gifite ivangura si ko kuva dufite ivangura rishingiye ku bitekerezo ugasanga umuntu ariko umwanzi w'igihugu kubera ko avuga utagenda neza na leta ugasanga kandi nanone n'abandi bavangura wenda abayoboye igihugu kubera ko badahuje nabo politiki hari ibintu tugomba gucikaho biriya bintu tugomba gucikaho hari n'ibindi usanga kuri za social media bisa nk'ibirangaza abantu ugasanga bafashe ukabona muri instagram bimaze iminsi kuva kuri mirongo itatu n'itatu bitabaye ugasanga itangazamakuru nibyo byagiyeho tujye tugira za deba zubaka igihugu cyacu tuvuga ngo se twavana twavana igihugu cyacu mu kirere gute ireme ry'uburezi twageraho gute twakubaka dutuma imiyoborere myiza mu gihugu cyacu izo deba hari izo tujya ariko deba hari abantu bamwe bakanyoherereza ngo dore tom yagututse isuku yagututse bishaje umva ibyo ntukajye ibintu byiza ngo deba bityo bisinya bisoma si ibyo ndumva ariko kuko nta mwanya ufite wo gusoma ibintu by'amateshwa ibyo ngibyo cyangwa kubyumva abo bantu kubaha igihe urimo kugengereza n'ubwoko ariko usanga hari deba zubaka igihugu zubaka ubukene abantu barwanya gute demokarasi zubakwa gute icyo bintu bijya kubitega amatwi ibyo bitaho umwanya kongera n'ubumenyi ariko ibintu byo kwirirwa mu buri mbumbi za byacitse byagize gute ibyo bintu abantu tujya tureka rwose ntacyo bifite abantu barirwa muri bya mutabazi n'ibyo byose mu gihe umuntu yakira telefoni kandi na kugasi idacishije abana babiri bohereza amafaranga gusa ibikoresho nyamuneka bimeze kumva ngo umuntu yavuye kwa muganga ngo kubera ko abaganga bamurangaranye ngo hari indodo ngo umukasi wamusigaye mu nda ibintu nk'ibyo ibyo bijya kubona utanga umwanya umwanya abantu tukagenda dukora amakosa nk'ayo ni tutagomba kugusohoka ni gutya ibintu nk'ibyo ngibyo ariko rwose sosiyo mediya tuzikoreshe twubaka aho kuzikoresha dutukana dusubirane ikintu cy'ubupfura mu banyarwanda dusubirane ikintu cy'ubupfura none inzego z'ubuyobozi nazo zivuze mu kanya ugasanga harimo ziri kwatanga amategeko ugasanga umuyobozi aho kukubahiriza itegeko niwe urimo ahubwo ubihuyura bizaba ikibazo kuko umuyobozi niwe wagombye gutanga urugero ariko niba abaye uwa mbere mu kuhuyura itegeko ese umuturage wazubaka gute azagira azubahiriza ate gute azubahiriza ate uburenganzira bwa mugenzi we twibuke ko uburenganzira bwawe aho burangirira niho ubwa mugenzi wawe butangirira buri wese rero agerageje kumenya ko uburenganzira bwanjye ntizwi hari itegeko rishinzwe uburenganzira bwanjye ni imbago ni ngombwa ko ufite itegeko ni imbago zirinda uburenganzira bwawe ukamenya ko n'undi nawe izo mbago zikurinda nawe zimurinda reka mbabwire ko mbago rwanda rwose kugeza amasaha makumyabiri tugata ijambo abari muri sitidiyo bakurikiye bifuza kwita mu itegeko ryawe nko gusoza oya icyo nsoza ni uko nasaba buri wese ko yaharanira gusiga inkuru nziza aho anyuze no mu bo dukorana ibyo ni byo byadufasha kubaka guharanira gusiga inkuru nziza aho tunyuze n'umwuga duhana bo si impanuro gusa zihabwa abaturage abayoborwa ahubwo zihabwa n'abayobozi kuko ntatekereza ko u rwanda tugomba kwifata n'ubwo umugari duhetse kuko cyera n'umwihariko umwana w'ikigo cyo kwasura u rwanda n'ubwo umugari duhetse rero nta bandi bazarutwubakira nta bandi bazarusigasira atari twe ubwacu abanyarwanda murakoze cyane madamu Victoire Ingabire Umuhoza tukaba tugiye guha ijambo abadukurikiye bari muri sitidiyo ubutumwa bwanyu nimero nabahaye mushobora no kohererezaho ubutumwa bwa watsapu cyangwa se bwa esemesi byatugeraho tukabusoma tukabutangariza abandi mugasanga ibitekerezo kuri aya makuru ari uruganiriza ku ruhande rw'ibyuma hari umuntu wakamakira uwaba hari twamakira tukamuha ijambo gaspa wazamuye ikiganza tukamuha ijambo nazamuye ikiganza muranyumva ijambo ryawe gaspa yeee ndimo ndavuga ndakubaza niba urumva wakase pabo ata kanshyiremo kanshyiremo ata gahagaze dominikitora yewe turakumva gasa wakomeza urayumva turakumva wakomeza ugatanga ibitekerezo byawe cyangwa uretse nk'umukasi ari ukwawe turakumva neza ubu ngubu gasa ubu niho nyumva fasirimo hano turakumva wakomeza ndasuhuza Victoire Ingabire nawe ndagusuhuje
Ngirango yakomeje kuvuga ikibazo cy'ubukungu mwerekana n'iri raporo ya Banque Mondiale. Ikibazo kiri mu Rwanda nuko FPR ngirango yihariye urubuga rwa politiki igashaka no kwihagira ibintu byose byerekeranye ubukungu n'ubucuruzi. Niyo mpamvu umuturage adashobora kugiramo uruhare muri biriya bintu, nukuvuga ko FPR inshaka aho kugira ngo itekereze inyungu z'umuturage imaze gutekereza inyungu z'iriya sosiyete yayo Crystal Ventures. Mwabonye ko iriya Crystal Ventures ni sosiyete rukomatanya, niyo mpamvu navuze n'ikibazo cy'ikawa kwitegekeza umuturage, ntabwo yashobora kumukiza kubera ko FPR yayishyizeho amajanja. Ni ukuvuga ko inyungu bagombye kurekera umuturage FPR bishaka kuzikururira inyuze muri ariya masosiyete yabo n'aya sosiyete yabo y'ikawa yitwa Bourbon Coffee. Mwabonye ko yafashe amazi yose y'u Rwanda, ifata ubwubatsi bwose bw'u Rwanda, ifata imirimo yose. Ni ukuvuga rero ko umuturage muri icyo gihe ntashobora kubona inyungu zose FPR mbere yo kuziha umuturage imaza kuziha sosiyete yayo kugira ngo yunguke. Sinzi niba Victoire ibyo mvuga uwo mwebwe muri mu Rwanda nawe Williams niba ibyo mvuga mwumva bifite ishingiro. Urakoze Gaspar, ndabona Bonheur Jean nawe ufite igitekerezo cyo gutanga. Bonheur, muranyumva? Urakumva? Murakoze cyane, ndabasuhuje kandi mbifurije ibihe byiza. Mwiriwe Madamu Victoire Ingabire, ndabasuhuje namwe banyamakuru mwese, ndabasuhuje. Ibi biganiro mugenda mugeza ku Banyarwanda birabashimisha cyane, ariko ikintu kigaragara ni uko mu byo mutanga nk'ibitekerezo hari ibyo muvuga ubona ko bigambiriye nyine kubaka igihugu kandi mubwira Abanyarwanda, ariko njye nkibaza ko abo mubwira ari rubanda rugufi, cyane cyane iyo muvuze kubyerekeranye n'ubukungu. Mugaragaza neza ko igihugu cy'u Rwanda gifite ubukene kandi ko abaturage bakenye ku rugero rwo hejuru, ariko iyo urebye mu madisikuru y'abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda berekana neza ko u Rwanda ruhagaze neza ku bukungu, ndetse no mu nama ishize yabereye i New York umukuru w'igihugu yagiye yerekana kenshi cyane mu biganiro yagize, yerekana kenshi cyane ko ubukungu bwagiye bwiyongera umwaka ku wundi kuva mu 2011. Njye rero nkibaza nkavuga ndetse niba abayobozi b'igihugu bemeza ko ubukungu buhagaze neza, mwe mukabwira abaturage ko cyangwa se mukerekana ko ubukungu bumeze nabi, umuturage azabigenza ate? Azafata ibyande, areke ibyande? Ese mukwiye gusansibiriza Abanyarwanda muri rusange, cyangwa se mwagombye guhindukiza amaso yanyu ku bategetsi kugira ngo bavugishe ukuri, kuko ibiri mu Rwanda uko bagenda babyerekana atari ko byifashe? Ikindi amajwi agaruka kuri kamera, kuri computer yawe amajwi agaruka, ariko tuta kumva neza, yagabanye uvuge turakumva. Komeza. Muranyumva? Turakumva Bonheur, wakomeza noneho usiraje n'utuni. Ikindi ni ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu, mukomeje kuvuga mwerekana ukuntu buhagaze, ariko ikibabaje ni uko abantu mu Rwanda bigaragara ko bakomeje kugenda bicwa, baburirwa irengero ndetse no gufungwa bazira karengane. Kugeza uyu munsi wa none nzi ko namwe muri mu bafunzwe kandi muzira ibyo mwavuze, binagaragara ko na n'uyu munsi abenshi babikomozaho. None Madamu Victoire Ingabire, mutekereza ko ibi bintu bishobora kuzahagarara, cyane cyane ko no mu burenganzira bwa muntu harimo kubahiriza abazima ndetse n'abitabye Imana bagomba kwibukwa, ariko ubu ngubu hakaba hari abatibukwa muri iki gihe? Murakoze. Murakoze cyane Bonheur, ndagira ngo ibitekerezo bya Bonheur, twatse ibitekerezo cya Gaspar, twatse ibitekerezo cya Bonheur Jean, wajijua kutekereza bya Thomas Gaspar ndetse na Bonheur Jean. Hari ikibazo Gaspar yatanze kijyanye na sosiyete ya FPR ya Holding, ko ari kimwe mu bibazo cy'ubukungu. Nibyo, ntekereza
abaza sumina dikona ndetse nyerekana impamvu izo 2020 tutegezeho imwe mu mpamvu byagaragaye ko bigoye kwishyaka biri ku butegetsi no binagatuma n'uyu munsi binatuma secteur privé ku rwego rw'abikorera mu gihugu cyacu rutazamuka ni uko nyine bigoye ko ishyaka riri ku butegetsi rikora ubucuruzi rigashobora guhangana n'andi n'abandi bacuruzi bakora ku giti cyabo ntabwo byoroshye kuko amasoko kugira ngo uzashobore kubona amasoko uhanganye n'ishyaka riri ku butegetsi ntabwo bishoboka ntabwo byakunda niba kugira ngo dushobore n'ibintu navuze kenshi ntimuzasoma muri raporo ya zeroventi imwe mu mpamvu nagaragaje yatumye urwego rwakora ku giti cyabo rudashobora kuzamuka nicyo kibazo cy'uko dufite ishyaka riri ku butegetsi rigakora na bizinesi ugasanga rero guhangana ntabwo byoroshye tugana mu bintu byoroshye transport buriki ubona muri iyi si mu rwanda dufite ikibazo cy'uko transport buriki ari ikibazo kubera iki kubera yuko hari uburyo bakoze bikorera mu makoperative urabona baranahamagaye buri urahamagara iki ntihagire abantu bazana imodoka zabo zijya mu muhanda ariko abantu bazize kongera abajije umuntu amaze kujya kujya n'imodoka zabo ariko ati badusaba gukora mu makoperative badusaba gukora mu makoperative bakatubwira bati imodoka yaboneshe muri koperative amafaranga azajya abeshwa kuri konti ya koperative tukazajya tukubwira mu kwezi kurangira ati ukwezi kwarangira ugasanga ahubwo ni wowe ugomba kwishyura barakubwira hari byinshi bagutakisa kandi wowe ni wowe ugomba kwishyura karibira umushoferi ukamuhemba ngo dusume imodoka ugasanga kugera mu igaraje ugasanga imodoka ukwezi kurangiye wowe nta kintu wishyuza n'umushoferi ukamuhemba ugasanga nawe kuko amafaranga agenda muri koperative afite ibintu bagendana bibagenda barakubwira ati nta karibira ntabwo ushobora gushyira imodoka ngo ugende nuko birakwiriye ko haba privatizasiyo nuko ubwisanzure mu gutanga no muri bizinesi akaba mu bwisanzure no mu buryo umuntu akora ubwisanzure akora bizinesi ye nta kintu bisa na kontorore gihari gituma adashobora kwisanzura muri bizinesi cyane cyane ishyaka riri ku butegetsi byagorana ko hashobora hari ku isoko rya caritori niba twari dufite isoko rigari twavuga tuti nta kibazo rwose kuko mu rwanda ni ibitoki rero ku ruziganiro rwo ishyaka rifite ubutegetsi ntabwo byoroshye igihe cyose rero ishyaka rya fpr rizabifite mbonera yavuze ku bavuga abatanga ibitekerezo bagafungwa ntibisanzure abafata nabi byakubayeho usohora bizacika ariko n'urugamba abantu barimo murabwira abantu ko ni bya bindi binyanya mu gihugu bye natanga igitekerezo cy'imiyoborere myiza navuze ko tugomba kubaka ku buryo umuyobozi agomba kwiga gutega amatwi uwo ayobora ariko natwe abayobora tukamenya kuko abayobozi bacu dufite nyamuneka mukora ntabwo ari byo tukiga tukitoza uwo muco wa bamwe gutega amatwi ku bandi niko icyo kintu kizacika kuko tuzubaka imiyoborere myiza mu gihugu cyacu umuntu akumva ko niba unenze politiki itagenda neza ntabwo ari ukwanga igihugu si ukwanga abayobozi ahubwo ni ukugira ngo ibyo bintu bikosorwe noneho abayobozi bakumva ko niba umuturage amubwiye ati nyamuneka turashaka umuhanda hariya umugenda uriya n'igipinga akora gahunda za leta ni amarangamutima akorera muri iki kuko avuga uti uyu muyoborwa wanjye ese cyangwa ntigifite ishingiro abayobozi bafite inshingano zo kumva abayobora ariko yavuze ko uruhare runini rufitwe natwe abayoborwa tugomba gufasha abayobozi bacu kugaruka mu nzira nziza nubwo twitoza umuco uwo muco w'abanyarwanda tukitoza umuco wo kumva ko umuyobozi abereyeho umuyoboro si ikibazo hakaba umuyobozi munsi isaba kuko iyo urebye igihe cyose umuyobozi twagiye tugira abanyarwanda turi muri karambere n'igihe nubwo umuyobozi wumva ko ari umuntu ugomba gutinya ngo upfukamye ngo urubwira yego niyo kubwira ikintu kitari cyo ukumva ugomba kumubwira yego kandi atari cyo uwo muco tuwucike ducike ku muntu twunike umuco wo kubahana no kumenya gutega amatwi bamwe ku bandi ari abayobozi ari n'abayobozi murakoze cyane twongere dusubire muri iki gihe twakire abandi bantu batatu cyangwa bane tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu uwaba yiteguye twamuha ijambo n'abatanga ibitekerezo bye muri iki gihe tubasubize tugiye gusoma ibitekerezo bimwe na bimwe hari uwanditse ngo nanjye mwana tumaze ntarengwa bihita biyamamaza ariko nzitabira amatora numva ko ari amatora naho niho ngera kwiyamamaza bakandida nk'aho ushize sinzajya gutora ni igitekerezo cye undi ati ndamukunda nifuza ko yama undi ati mu gihe u rwanda inshingano zose zikora nabi cyane y'ubutabera
byose ntibizashoboka ni itekerezo cye uyu ngo neza mu gishati Brigitte Gebona ari nka mumuna babitwaye kuko nawe u Rwanda warwaniyemo u Rwanda rukeneye abayobozi bashyira imbere imibereho myiza y'abaturage kandi bagendera ku mategeko apana ibisahiranda undi ati umuyobozi agomba kwitega amatwi agomba gutega amatwi uwo ayobora uyu ni Ariane Mukundene ariko nawe urwo bakwiye gutega amatwi abayobozi ati tugire umuco wo kubana dukomeje kandi hari undi watanze itekerezo ati undi mwagiye gukora like undi ati ubwana bwonera umuturage ntacyo akeneye kwerekwa ku birebana n'ubukungu azi uko buhagaze azi uko ahagaze ni nkaho yakavuze ati ntabwo umuntu akeneye gusoma iby'ubukungu kubibwirwa na leta cyangwa n'izindi nzego ngo amenye ko bihagaze ahubwo nawe arebye uko ahagaze abasha kumenya uko ubukungu bwifashe ibi ni n'ibitekerezo mwatanze ku rubuga kuri youtube badukurikiye ariko niba nta wundi muntu usatiye gusoma kuri facebook mu kare yato cyane ubundi nyuma tugane ku musozi w'ikiganiro niba nta bandi baba basigaye muri studio tujye kureba kuri facebook ibyawe hari nabyo tubisome bibutsa ko ikiganiro kiri gukurikirana n'ikiganiro twavuze ku bukene tuvuga ku miyoborere myiza ndetse tuvuga no ku burenganzira bwa muntu n'ikiganiro mwakurikiye aho muri ariko icyo twakiriye nyamukuru cyangwa ngo tuganire ku bibazo nyabyo byugarije abanyarwanda tujye kuri facebook uwafite ibitekerezo atuheza uwafite ubutumwa bugufi yaboherereza kuri nimero twabahaye ubundi tugana ku musozo wavuze mu kanya kashize uburenganzira bwa muntu ubona ingi ibintu nka bibiri cyangwa bitatu bizitira bizi bigonga cyane uburenganzira bwa muntu iyubahirizwa ryabwo mu Rwanda ari ibiki nibura bibiri cyangwa bitatu bigonga uburenganzira bwa muntu iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda ibintu bya mbere bimenya uburenganzira bwo kuba umuntu utanga ibitekerezo mu bwisanzure abantu benshi bitarakirwa neza mu gihugu cyacu ugasanga umuntu arafunzwe kubera ko hari ibitekerezo yatanze kenshi usanga biriya bitekerezo bavuga ngo nta byangisha leta ibihugu by'amahanga gucura umugambi wo gushaka gukura n'ubutegetsi ibyo ni ibirego iyo bisomye arangiza kandi niba gusoma amadosiye nk'ayo ngayo ukareba ukuntu ibyo birego babitanga n'uburyo babivugamo n'uburyo ikibazo se byo porokireri wanditse iki kirego kwiyiza amategeko ariko ugasanga ibi bintu ari ibintu bagombaga kujyana mu butabera ko urabona ko turi kimwe mu porokireri umucamanza ni ukuvuga gutanga urugero kuri Theoneste Theoneste yatanze akavidewo kagombaga guhita yagideje akavidewo kuri Intyoza channel ye akavidewo ngo yarebe katanzwe kakozwe n'undi muntu cyakozwe ngo ugacisha kuri channel ye ariko ikintu cyantangaje ni uko umushinjacyaha avuga ngo ako kavidewo ngo kari karimo ngo ibintu byo kwangisha u Rwanda mu bihugu by'amahanga noneho ukibaza ese ibintu bivugwa ni ibintu bisanzwe ni impaka zihora hano kuri sosiyo mediya ntamakuru kimenya bose noneho ukibaza ese kuki ibyo bintu by'amakuru asanzwe babigize intambara umucamanza akemera agafata umuntu akaba afunzwe uyu munsi umwaka kugiye gushira ntaranaburanishwa ubwedeje ubundi uburenganzira umushyize muri gereza yafunzwe ku bintu bidashobora bitakagombye kujyanwa muri gereza urabona umunsi dufite gereza ubu ni ubucucike abayobozi barebe ko dufite ubucucike ariko ugafata umuntu koko ukamujyana no mu bintu ndetse no kukibaza ese ni ngombwa ko ibyo bikorwa muri ubwo buryo kuko ibintu byagombye koroshye ubwo usanga turemereje ibintu ugasanga tunakorewe n'amaraporo ibihugu bidukoreye amaraporo ugasanga bavuga ngo abantu ngo banga u Rwanda n'iki ngo wakoreye amaraporo atari yo kandi hari ibintu byakozwe n'inzego iyo zicara zigatekereza zashobora kuvuga ziti ntabwo byari ngombwa ko aho bakubafunga tukaba tugiye gusoma ibitekerezo cyari kuri facebook uyu ati iby'ubwisanzure byo ni inzozi hari amategeko menshi n'agapfukamunwa yashyizweho ko kuri buri wese utavuga ibyo ishaka ibyo ishaka si ibyo bavuga leta cyangwa avuga ishyaka undi ati fpr idashungiye hafi abikorera yayatamo kuko izi uko yabigenje niyo mpamvu uwo inarumbeje
inkoni cyangwa agahundwa ukiri ibitekerezo cya transfer yo kwagumya undi ati ndagukunda hari icyo nguha uyu ati ukuri kuratinda ikinyoma kikihuta ariko ukuri kuzagera mu tsinde ntabwo tuzibagirwa ntabwo ndabona bitagaragara neza ubona uburyo wamwongereye ingano tubisome ati ukuri kuzatsinda ikinyoma ukuri kuratinda ikinyoma kikihuta ariko ukuri kuzagera mu tsinde ntabwo tuzibagirwa umuganda wa Pasteri wasigaye ntituzajya umuganda wa Pasteri News wasigaye cyo masanga igihe done muzabenderwa nubwo haba harimo risike undi hasi akaba atanze ibitekerezo twamaze kwakira ibi ngibi turi gusaba kwihuta ntugire ngo no kwandika ijambo ahubwo turi kugira ngo ducunguze uburyo umwete iminota yo ikaba isa n'iturangiranye niba nta wundi muntu uhamagara ndagira ngo usome ibitekerezo bibiri ubundi tugane ku musozo ese madamu Victoire Ingabire Umuhoza hari icyaba kitavuzweho mu bitekerezo byatanzwe mu byifuzo bihari mu kuba abanyarwanda bakeneye kuva mu bukene kugira imiyoborere myiza kurushaho no kuba bakeneye ko uburenganzira bwa muntu bubahirizwa mu buryo bushyitse kandi bukwiye kurenza uko bihagaze ubu igisabwa ni iki icyaba gisabwa umunyarwanda igisabwa umuyobozi n'igisabwa umuturarwanda kandi niyo abanyarwanda igisabwa ni uko abanyarwanda twese muri rusange tugomba ko nagize mu kanya u rwanda ari umugongo mugaze twese tugomba guhurizaho twubaka igihugu cyacu ariyo mpamvu nigeze kuvuga nabivuze ntabwo urwenya ku bantu bo hanze ntabwo bashubije kandi nabonye hari ababinabajije nabababajije se mwiteguye gutanga umuganda wo kubaka igihugu cyanyu kugira ngo aho dufite icyuho mu bumenyi ngo mubimenye n'aho muri hanze muze mukubake birakenewe ko duhuza imbaraga urebye ubukungu bw'igihugu bwo kugenda bugana n'isi aho si bw'u rwanda gusa hirya no hino ku murenge no hirya ahantu habi hose bikagaragara njye mbatekereza ko birakwiye ko abanyarwanda aho gukomeza kwirirwa abantu baterana amagambo birakwiye ko dutangira gutekereza turahuza duta imbaraga kugira ngo twubake igihugu cyacu ubukungu bw'igihugu cyacu n'ubukungu bw'isi no kugenda bujya hanze turahuza imbaraga zacu nabivuze twavuga karibiri ubukungu bw'igihugu gikennye ariko ubukungu bwa mbere bw'igihugu nta baturage ba ese abanyarwanda twiteguye gukorera hamwe kugira ngo twubake igihugu cyacu ni n'ikibazo mbaza mu munyarwanda gusa no gukurikiye yabuze akora ikiganiro bose bibaza icyo kibazo noneho bose ukagira ibibazo ati se ni uruhare rwanjye rwa buruhe mu kubaka u rwanda rwiza ni uruhare rwanjye rwa buruhe mu kuzamura igihugu cyacu nuko tureke ibintu bya by'amatiku byo gutukana byo kujya muri debazi twubake igihugu tujye muri debazi vesite u rwanda turaruzamura gute turabikora gute mu bihugu bikeneye urakoze cyane dusoma ibitekerezo bitatu hano uje christina ati u rwanda rukeneye abantu bafata politikisi siriyasi kuko indirimbo na politikisi bayifata nk'imikino y'abana ngaho ibitutsi uburere buke nta mico nta muco cyo mu rwanda urukundo rwo rwaribagiwe rwagiye nk'inyombere undi rugamba ati ndakumva gusa niba isiyo idakora kandi amategeko n'uburenganzira bwa muntu ntibwubahirizwe nk'abanyarwanda twese dufite inshingano yo guhaguruka tukabivuga kugeza bikosotse kuba neza mu gishati ntabwo natwite nabi bituma n'itsinzi yacu abanyarwanda ndati ntabwo uyu musore ati ntabwo abantu bavumbutse mu bihuru bakubahiriza uburenganzira bushya n'umuntu cyangwa se bakubaka igihugu kigendera ku mategeko n'amahame ya demokarasi uyu we ati u rwanda rukeneye abayobozi bashyira imbere imibereho myiza y'abaturage kandi bagendera ku mategeko apana ibisahiranda uyu we ati ikinyoma cy'inkota cya sitamazi iyo ugeze mu byaro ukabona uko abaturage babayeho akaba yagiye akavuga ati muzi igihe bazatuye amazu bugesera abageze mu nzu yacu niba nibuka neza bari kumwe na ubutumwa busaba gushaka bwa mbye ni ibitekerezo byagiye biza ibindi biza abandi baza kubisoma kuri yutube nk'uko byagiye bijyaho tukaba rero twaganiriye nk'uko nabivuze ni ingingo eshatu ubukire mu banyarwanda ese ni murabona cyangwa ni amakanyamuru twakira ibitekerezo byanyuranye ariko abavuze bagaragaje ku bukene buhari koko twavuze kuri politike ku miyoborere myiza madamu Victoire Ingabire Umuhoza akaba yagarutseho kandi ikindi cyavuzweho
nikijyanye n'uburenganzira bwa muntu tukaba tugeze mu kiganiro cyacu Victoire wasezera kuba ku kicyiciro kiganiro ndetse uba n'impano rusoza murakoze ndabona umuntu hari uvuga ati ndetse mwagira dukine ibiganiro nk'ibi nkariho mu kwezi undagaze kitashyiraho ngo karibu mu cyumweru tuzagerageza turagerageza twagerageje kugira ngo turebe kuri tekinike ko barusha no gukazisipamo kuko ni byiza nifuza ko twagira ibiganiro aho hanze n'abo mu gihugu tugenda tugatwungurura ibitekerezo kugira ngo abantu bumve ko turi bamwe nubwo ntadufite uburenganzira bumwe ku gihugu nta muntu ufite uburenganzira kurusha undi ku gihugu tugomba kumva ko tureshya imbere y'amategeko ni ngombwa ko twitoza umuco rwose wo kuganira kandi tukaganira ntibubahane tukaganira ntabwo tukanashimye ko bivuze mu kanya tukaganira ntayo tukirimo tukaganira mu bwubahane igitekerezo cyawe cyangwa ntibihure ngo niyo mpamvu yo gutukana ariko tugomba ko tugomba gutangiza umugozi umwe yabivuze mu Rwanda mu mugongo mugari uduhetse twese buri munyarwanda wese afite inshingano yo gukora uko ashoboye kose kugira ngo tubake u Rwanda rwiza hari abavuga ibintu byabaye cyangwa ngo umuntu uhageze ndabaza ko ukomotse mu gihugu cy'ameza nzitarimo akoresheje ariko uyu munsi tuba turaganira uko twakubaka u Rwanda rwiza kurusha uko dufite uyu munsi ntabwo ntabwo tugomba kuba tureba hari inyuma nibyo kureba mu mateka ngo tukamenya aho avuye nta mirabo yerekeza ariko ni kugira ngo turebe nyine se ko abafashe ubutegetsi uyu munsi babwiye bakoresheje intwaro ariko bageze aho bagenda bashyiraho amategeko icyo turi kuvuga uyu munsi ya mategeko ntitwiga uburyo ashyirwa mu bikorwa ntihakoreshwe order hakoreshwe amategeko n'amabwiriza dufite mu gihugu cyacu murakoze cyane Victoire Ingabire Umuhoza murakoze cyane mwese abakurikiye iki kiganiro cyatambutse kuri Radio ya Demokarasi kikaba kandi kigaragara no kuri RTV baza gukomeza kubona ibiganiro biraza kuba bigaragara ko cyatangiye kugeza aho cyasoreshwe murakibona kuri Radio ya Demokarasi no kuri RTV ndayishimiye urabakurikiye kandi dushoje ariko twaguye ijambo ukagira icyo uvuga ndashimiye ntabwo turi kumubona ntabwo turi kumwumva ubwo rero ikiganiro cyacu hari abatazi ibitekerezo mbese ibiganiro byagerwaho kenshi bidashoboka ubwo ibiganiro bipfa afite icyo ababwiye ubu ibyakozwe ni uko kubandi rwa tekinike hari ari ibitaranuga neza ariko iyo ibintu bitangira bigenda bimenyerwa bikosorwa hari ibizavugwa kurushaho no mu bindi biri imbere kuri ibiganiro azabigenda bizongerwa igihe cyo gukorwa cyangwa kitazongerwa birimo kurenga bifitwa muza ubikoresha twe turi FastTV na imbagutso tuzatoranya ibyo biganiro binyuranye kugira ngo uko abari hanze n'abandi mu gihugu babashe guhuza ibitekerezo bose ni abanyarwanda baba abanyarwanda bari mu gihugu n'abanyarwanda bari mu Rwanda n'ishyanga rwitwa diaspora abo bose ni abanyarwanda bagamije kubaka igihugu cyabo bagamije kwiteza imbere ntabwo ndayishimiye tubashije ku mwumva no kwitabira amatwi kubera ko tutari kumara ku murongo mwese rero abakomeje kubana natwe abakurikiye ibiganiro turabashimiye tugeze ku musozo umusanzu wa twese ni uwa buri wese kugira ngo igihugu cyacu kirusheho kwiyubaka kiva mu bwiza kijya mu bundi kandi kirushaho gutera intambwe irushaho kugana imbere heza kurushaho mugire amahoro kandi mwibuke abana bari kumwe na Ingabire twabaye bakiganiro umutwe wacu ikirandikwa cyabo ni nk'uwa Jerry Williams wa Fast TV Revenues ariko tunajya kujya kuri imbarutso ya demokarasi murakoze.